awabariki. Mungu awatendee mema. Imana ibahereze umugisha cyane. Nataka kupokea mwimbaji kutoka Rwanda. Ndashaka kwakira umuririmbyi kuva mu Rwanda. Mwimbaji mtumishi wa Mungu Aaron, tumupigie makofi. Umukozi w'Imana Aaron, tumukobera amashyi menshi. Yo ni makofi ya Aaron tumepiga. Ayo ni amashyi ya Aaron mukubise kweli. Acha tumupe Mungu wetu tukufu. Haleluya. Haleluya. Reka twongere tuzamurire Imana icyubahiro. Tupandishe mikono tena tumupe utukufu. Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Wagira ngo mwaje mutariye kweli. Twongere tugire gutya. Unaonekana kama Haleluya. Mmoja kula. Amazina nitwa Nsekanabo Aaron. Majina yake anaitwa Nsekanabo Aaron. Ndo mugabo ufite abana batatu. Ni mwanaume na watoto watatu. Haleluya. Ndo mugabo ufite abana batatu. Ni mwanaume watoto watatu. Nganira ijambo ry'Imana. Anaongea neno la Mungu. Ndo umuririmbyi. Ni mwimbaji. Ndo umuhanuzi. Tena ni nabii. Haleluya. Haleluya. Ariko batubwiye ngo uyu munsi naguhanura. Wametuambia siku ya leo atutabirie. Imana imfashe umunwa n'urye. Mungu amsaidie mdomo usimuume. Reka turirimbe n'indirimbo imwe. Acha tuimbe nyimbo moja. Itesitinga ibyuma. Ambaye ina testi vyombo. Twumva ukuntu bimeze. Tusikie vile vilivyo. Haleluya. Amen. Reka rero ndirimbe indirimbo ivuga ngo. Niimbe nyimbo nasema. Haleluya. Haleluya. Indirimbo ivuga ngo. Haleluya. Amen. Mfite umugore mwiza cyane. Ana mke mzuri sana. Witwa Uwase Joy Divine. Anaitwa Uwase Joy Divine. Ubunga ahanga ndi arankurikiranye. Hapa alipo anamfuatilia mtandaoni. Ngiye kumuha muziki. Naenda kumupea muziki. Haleluya. Reka turirimbe indirimbo ivuga ngo Imana ibemeze. Acha tuimbe nyimbo inasema Mungu awakubalishe. Abandi bose baguteze ibisi. Wale ambao wamekuwa Imana ibemeze. Mungu awakubalishe. Abantu bazi ukuntu twabikoze mu gitondo. Ambao wamejua vile tumefanya. Ijuri imbere y'Imana twabonye umuntu tuvugira atuvugira neza. Izina ni Yesu Kristo. Aza kuma ku mutima wanjye umwami ndamwemera kuko adapfa. Zamuramye ibihe byose kugeza igihe azanjyaniwe nduke. Ijuri imbere y'Imana twabonye umuntu tuvugira atuvugira neza. Izina ni Yesu Kristo. Aza kuma ku mutima wanjye umwami ndamwemera kuko adapfa. Zamuramye ibihe byose kugeza igihe azanjyaniwe nduke. Aza turembera ikiremeza gishimangiye itegeko iyo yivugiye. Tuzakandagira inzoka na sikorupiyo ntabwo zizaturya. Iyo mirindi mumva niyo mwami wanjye. Iyo mirindi birandewe niyo mwami wanjye.
umwijima ununguye aza kumurikira ibihe byose umwijima no gutungura icyagushakaho uhaguruke umwemerere wizera kurengere Yesu we niwe mucyo wanjye umurikira ibihe byose igihe umwijima ununguye aza kumurikira ibihe byose umwijima no gutungura icyagushakaho uhaguruke umwemerere wizera kurengere aza turemera ikibemeza gishimangira itegeko yo yivugiye tuzakandagira inzoka na sikorupiyo ntabwo zizaturya iyo mirindi nkumva niyo umwami wanjye iyo mirindi niyandewe niyo umwami wanjye kwizera imana bifashe runini kuri twe kuko ubwayira bisobanura umutima utize utayinezeza namba ntekereje aho yankuye ndebye aho ingejeje igihe cyubahiro gishimira kwizera imana bifashe runini kuri twe kuko ubwayira bisobanura umutima utize utayinezeza namba ntekereje aho yankuye ndebye aho ingejeje igihe cyubahiro gishimira aza turembera ikibemeza gishimangira itegeko yo yivugiye tuzakandagira inzoka na sikorupiyo ntabwo zizaturya iyo mirindi nkumva niyo umwami wanjye iyo mirindi niyandewe niyo umwami wanjye aza turembera ikibemeza gishimangira itegeko yo yivugiye tuzakandagira inzoka na sikorupiyo ntabwo zizaturya iyo mirindi nkumva niyo umwami wanjye iyo mirindi niyandewe niyo umwami wanjye Thank you.